Muraho neza, mwiriwe, mwaramutse neza, ndabasuhuje mu bice bitandukanye muherereyemo, amahoro y'Imana nabane namwe. Mbahaye ikiganiro cy'uyu munsi rero, ikiganiro kiri bugaruke kandi kigakomerezaho ku bintu bijyanye n'imyambarire. Ubushize twarebye ku bintu byo hasi, cyane cyane amapantaro, nisanga rero navuzeho cyane kubera ko ni umwenda ubanguka, ni umwenda woroshya ubuzima, ni umwenda uri kajo nyine, ni mwiza pe, ipantaro ni nziza muri make ku bantu bazikunda. Uyu munsi rero turi burebe noneho abantu banini, nanone kandi nibo ngarukaho, ariko noneho turi burebe ibintu bitajyanye n'amapantaro, amajipo, amakanzu bijyanye nabo. Mbahaye ikaze rero nanone. Nk'uko ubushize nabivuze, iyo umaze kumenya taye yawe, iyo umaze kumenya ikiri bugaragare n'ikitari bugaragare ku mubiri wawe, bigufasha guhitamo neza umwenda uzakugirira umumaro. N'ubundi rero kuri abo bantu babyibushye, kuko aribo nahereyeho, kuko imyambaro yabo ikunda kugorana, si no kugorana, ahubwo nyine bo kwimenya, bamenya ibibabera, bamenya ibijyanye nabo, ibintu nk'ibyo usanga akenshi bidakunze koroha. Ngende rero ku makanzu y'abantu banini. Iyo ubyibushye ntabwo ari byiza kwambara ikanzu igufashe. Ugasanga wambaye agapira, zino kanzu cyangwa ijipo twita agapira, cyangwa se hari igihe bitari agapira ugasanga ni ijipo nyine. Ntabwo murareba ziriya kanzu, cyane cyane zikunze kuba ku makanzu afite umubiri umeze nk'umupira, atari gapira, nimba irimo stretch ariko ukabona nanone karoroshye cyane ariko karakweduka, ntabwo uri munini, uriya mwenda bijyana, sibyo? Urabyibushye, umubiri urabizi, iyo umuntu abyibushye umubiri hari aho ugiye ufatanye n'ufite n'inda n'ibicece, ibintu nk'ibyo ntabwo ari byo rero. Kandi hari imyenda yakora nk'izo kanzu ukunze kandi ihisha umubiri wawe. Ni byiza rero ko ugomba kubimenya. Nyuma y'uko tubonye ko izo materiel atari zo, ku ikanzu rero dore mbahe ingero z'amakanzu y'abantu babyibushye kandi wambara ukaba umeze neza, nawe ubwawe bitakujennye. Uzarebe iyo yambaye nk'iriya nari maze kuvuga itari yo, ugenda umanura. Mu by'ukuri hari umwenda nawe wambara wagenda mu nzira ukumva ntibivamo pe, ntushaka kuwuheba, ntushaka kuwuhara, ntaho ni uwawe ariko ntibivamo. Urawambara ukumva nawe ntabwo uberewe, kuko twese turabizi iyo twambaye hari igihe wambara ukumva happy pe, nubwo wambaye wagiye ariko ukumva ntibivamo. Ariko hari igihe wambara ukavuga uti ndambaye pe, n'umuntu twahura ntabwo nakorwa n'isoni. Rero aya makanzu uhereye kuri iyo ngiyo n'izindi muri kugenda mubona, nizo zigenewe abantu banini. Icyambere zifite materiel ihisha umubiri w'umuntu. Ikindi uko ziteye urabibona neza ko zihisha umubiri, sibyo? Rero nujya kugura amakanzu jya wibanda ku makanzu. Icyambere amakanzu, nimba ukunda ikanzu zigufasha, tuvuge uri munini ariko ukunda ikanzu zigufasha, gerageza ushake koto zikomeye zifite umubiri ufunze. Nimba ugiye no kugura tise, hari amatise akweduka, hari amatise adafasha umubiri pe. Ariko reka mbahe nk'urugero rw'itise njya mbona kandi nziza. Hari itise bakunze kwita ngo vigo, ikunze guhisha umubiri. Izindi ntabwo nzizi, kereka ngiye nkwereka ngiyi, ariko ntanze urugero rw'abantu ushobora kujya kugura amatise, iyo tise ni nziza. Hari igihe rero ugenda ukagura itise ugasanga agatise karoroshye, kandi ushaka kudodeshamo ikanzu, urayambaye rwose uri kubona inda yisize imbere, igice uko giciyemo cyose bise biza imbere, umubiri uko ufite wenda utudomo nabyo biri hanze. Oya,
reba itise nimba ukunda umwenda ugufashe, reba itise ikomeye ihisha umubiri. Buriya hari n'ikanzu ushobora kudodesha ifite materiel nziza bayigufatishije igahita ifatinda flat, indi igahita iba flat pe, nimba icitsemo gatatu cyangwa kabiri ntibigaragare. Hanyuma rero ikindi, hari amakanzu kera najyaga numva ngo afite plisse, ni plisse niki? Ayo makanzu afite ni nk'aya ngaya, afite utuntu tugiye duhekeranye nyine tw'uturinda bashyizemo. Ugasanga hejuru karafashe ariko hasi gafite utwo tuntu. Ni meza pe, abera abantu banini, ari class, ni meza sibyo? Amakanzu ikindi, ikanzu itaraze, ntabwo ari gutaraka nk'uko papa arankunda, ariko ni uyakuye umubiri ho gatoya, ifite wenda ni biye cyangwa ni idoze ukundi kuntu, ariko irataratse irekuye umubiri. Noneho n'amajipo ni uko nguko bimeze, n'amajipo ni uko bimeze. Nimba ugiye kugura ijipo, reba ijipo ifite umubiri ukomeye, udafata ngo ukurure, oya, ubundi umuntu aba akwiriye ya jipo gukurura ntinemere, cyangwa igakururuka gato cyane ariko ifite aho igarukira. Ni ibyo ngibyo rero, cyangwa se ijipo itaratse. Tujye ku byo hejuru. Ibyo hejuru kenshi abantu babyibushye banini bafite inda kandi nanone baberwa n'udushati dufite akantu karenzeho. Ntabwo ari akantu karenzeho, karagufashe agashati ariko gafite ukuntu gahise kababiye. Iyo shati ni nziza, ako kantu kaba kadodeshejeho bakaguze ni keza, gafite ukuntu gahisha umubiri kandi kagatuma wumva utekanye. Nawe iyo wakambaye warimbye, wagiye mu bukwe, wagiye mu kazi, wagiye ahariho hose, wumva utekanye umeze neza rwose, kandi ntikagaragaze umubiri wawe. Ikindi ni amashati aya ngaya y'amakoto. Ushobora kwambara amashati agize ati y'amakoto nyine manini asanzwe yegeranye. Nimba ukunda ishati igufashe, reka igufate, yego, ariko ari koto. Buriya udushati twa niro n'iki, yego natwo ni sawa, cyane cyane ukibanda ku mabara kandi yijimye. Nimba uri munini cyane, wenda kwibanda ku mabara yijimye, umukara, shokora yijimye, bleu foncé, ibintu nk'ibyo, ariko cyane cyane umukara. Buriya umukara ufite ukuntu uhisha umubiri, ufite ukuntu uhisha, hari ibintu uhisha. Ubwo rero ndumva uyu munsi ari ibyo ngibyo navugaho kuri icyo gice cyari cyasigaye tutavuzeho, cyo kwambara nyine, kumenya uko wambara, kumenya uko ibintu bijyana, kumenya nyine uko umubiri wawe uteye, ukamenya ibyo uwuha n'ibyo utawuha. Nari nibagiwe kuvuga akantu ko kwambara agapira kakubanye pe. Hari style tubona nawe wenda abantu bananutse, umuntu akayikunda, ariko ntabwo ari byo bihuri mu nshuti. Wiyishinga ugasanga hari umuntu rwose wambaye agapira kamufashe, yatebeje n'ipantaro ye aragiye, usanga ipantaro iramufashe, ashyizeho sentire, wenda ipantaro igera no hasi. Bimwe navugaga muri cya gice cya mbere, umukobwa yambara ipantaro kuko ateye nyine, ntabwo abyibushye, si no kuvuga ngo ateye neza, oya, ntabyibushye, umubiri uregeranye, yambaye n'agapira kamufashe, aratebeje rwose, ubonye ni byiza. Iyo style urayikunze, ugiye kuyambara, kandi wowe ntabwo muri kuri ni bimwe, imibiri yanyu ntabwo imeze kimwe, urahita uba bizarre, abantu babone umva wambaye ibintu bidateguye, ntiwabitekerejeho, batangira kugusoma mu mutwe, kandi ari iki? Ari uko wakunze iyo style, ariko ntiwamenya. Kunda style, yes, yikunde, ariko menya uburyo uyitransforma bijyanye n'umubiri wawe.
nimba uwo mukobwa yambaye gutyo, ako gapira ushobora kukambara ariko katagufashe wowe. Hari ama-t-shirt meza kandi adafashe umubiri, warangiza ugahita ushyiraho ya pantaro twavuze igera ya high waist kandi itagufashe. Warangiza ukambara udukweto twawe, mwambaye imyenda imeze kimwe ariko buri wese yambaye yijyanye n'umubiri ukomeza. Rero twige no kumenya kwiga kureba kuri style z'abandi, uyikunde n'iki, ariko nimba muteye kimwe sava, nimba mudateye kimwe yikunda ariko uyitransforme, uyihinduremo ibikubera wowe. Tugendeye kuri aya mayide twasharinze y'imiterere y'amahitamo bitewe n'umubiri wawe, sibyo? Ntabwo rero waba uri munini ufite ibicece ufite iki uri munini ngo wambara akantu kagufashe. Nimba wakambaye ugafite kandi ukaba ntacyo ho wagashyira, shyiraho ikote, shyiraho veste, kuko veste buriya tuzabireba tujya kureba uburyo ki umuntu noneho yambara biri class, any type of body, ku buryo wambara ukaberwa pe aho ugiye ukaba ari class, biri casual cyangwa se biri wastayirinze, ibyo tuzabireba. Ariko nimba ako gapira wakambaye inshuti uri munini kagufashe, gerageza ushyireho wenda akandi kantu, umubiri wawe wo kuba expose kandi atari byo. Murakoze rero, ndabashimiye. Amahoro y'Imana nabane namwe, dukomeze kwiga, dukomeze kunguka ubumenyi. Kwiga bihoraho, kwiga ni byiza, kumenya ni byiza. Mana yanjye, nta kintu cyiza nabonye muri iyi si nko kumenya, kunguka, kwiga ukunguka. Nubwo rimwe na rimwe nyine bitugora bikatunanira bitewe n'igihe, bitewe n'ibyo tubamo, akazi, ibintu nk'ibyo, ariko akanya gato ubonye jya ugerageza ushake ikintu wakwiga wakunguka mu buzima bwawe. Murakoze rero, ndabashimiye. Hari igihe ushobora kubisobanura ariko ukumva hari ibyo ntabisobanuye neza, cyangwa se hari ibyo nasimbutse, cyangwa hari ibindi ushaka kumenya byimbitse, rwose ndahari. Wambaza ikibazo nakigusubiza, nta kibazo. Imana ibahire muri byose. Murakoze.